narungurutse ibyo mbikiye mu ijuru bimara umunkanyari wose w'isi. Haleluya, bimara impagarara zose. Kandi siko byahoze. Nabaye umukristo urambarara kongera akabyuka akagira iminsi biryoshye akagira iminsi none amazi imyaka itari mikeya antuje aho batakigabanukirwa muhaye icyubahiro. Haleluya, haleluya, antuje hari amahoro atagikama. Sinzi uko abigenza nka yandirimbo ariko namenye ko bibaho. Ubwo namenye ko bibaho rero mbibwira barira, mbibwira barwaje, mbirwira bapfushije, mbibwira bafite ibibazo bifatika, kuko namenye ko ibyo bintu bibaho. Kandi sinjye yabikoreye njyenyine, yabikoreye abera benshi. Haleluya, Mana nishimwe. Ushize naganiraga n'umudamu, naganira n'umudamu watinze kubyara, ubu yaje kubyara nyuma y'imyaka myinshi, yari afite amahoro menshi n'umunezero mwinshi. Mubonye nambwiye nti yego ratabibaho. Najyaga ntinya kubibwira batinze kubyara kuko njyewe nabyaye kandi byihuse, ngatujya kubabwira ko Yesu ashobora kukunezeza utarabyara. Noneho mbonye uwo mugore ndavuga nti yego ratabibaho, bibaho kuko niba ufite aya mahoro no kukuryoherwa ntibizanwa no kubyara cyangwa kutabyara, ahubwo ni Yesu muri twebwe. Haleluya, nukuri bibaho, bibaho, bibaho. Icyo dushaka kitaraboneka, yashatse arakiduha, yashaka nanakiduhe. Aho ndangirije ntago hakundwa, yashaka ntagire gute. Abasore bagiye mu itanura baravuze ngo Imana dukorera, mbese bari baziranye nayo turayizi ibasha kudukiza. Ariko nubwo ita ntabwo turi buhindure gahunda ngo tujye gupfukamira ibigirwamana. Gahunda ni imwe. Haleluya, abera baramutse bageze aho, muzi ko nta kintu Satani yadukangisha. Impamvu aho ushobora nuko azi ko nikidakoreka cyangwa nigitinda urava mu materaniro, baraguhamagara mu giterane bakubure, amafaranga watangaga y'amaturo urayareka ngo cyakore ngo nticyakoretse. Tugomba kugera ahantu tuvuga gutyo, Imana dukorera ibasha kubikora, ibasha kuduha akazi, ibasha kuduha kubyara, ibasha kuduha abagore n'abagabo, ibasha kutwicaranya n'ibikomangoma byo mu nzu y'Imana, ariko nitinda no kubikora. Haleluya, cyangwa nitanabikora ariko icyo nabonye nuko mu kuboko kwayo habamo ibintu byiza bitandukanya n'ibyo tuba twarisabishye. Hari igitagwa ibyo wasabye kuko byari cipu, byari amafuti. Njya mubwira ubuyumi ibyo nasabye ko byari feke kweli. Muzi ibyo nari narasabye kuba hotesse d'honneur, babandi batwara ibikapu mu ndege. Nawe unyumvira iyo vision kabisa kabisa. Ararushye, ntibarari wabo, bahora bagenda mu ndege, baba baduseriva bakaza kwandurura ibyo twanywereyemo. Ayi, nyumvira nawe koko. Ari yo yakwima ibyo iri musaba kukikubika ibindi byiza. Haleluya, nigeze kwifuza guhunga muri kino gihugu. Murabizi habaye impunzi za politiki, abaho akabona impunzi z'ubukene, mubizi se? Wabiteranyije kanga guteranyika bikanga bikangwe dushaka ikintu uzabeshya. Njyewe sinageze kure, nagarukiye bugufi ngize Imana, Imana ingarura mu bitekerezo. Ako twari mu bukene bukomeye, ndimo mbitekereza mvuga nti wadeba uko abandi babigenza bakagenda. Ni mu myaka myinshi itambutse, imyaka nka hafi 20. Ubu se nari kuba ndimo kubwira Yesu, urabona atarangiriye neza, yatumye igitekerezo kimvamo ntagikomeje, ariko nashobanga no kugikomeza akanyangira, noro nkajya numva Imana yarandenganyije. Havuga mana wanyimye impapuro zo kujya muri Canada warandenganyije, ariko ubukurikije ko ndimo kubwira iby'ubugingo, ubu iyo nza kuba nari igihe imbere ntabimpe nkarira kiragiye, ariko ubu ntaba yarangiriye neza. Rero humura, ibyo usaba nimba uri muri Kristo uzabibona, nutanabibona ibizavamo bizaba ari byiza kuruta ibyo wasabye. Uko ni ukuri nyine, bamwe barakwakiriye abandi ntibakwakiriye kuko uragishaka cyane. Ariko mu mwami haba ibyiza kuruta ibyo twisabiye. Haleluya, nintarangiza ibyo nateguye tuzabikomeza ku munsi w'ejo, ariko ibyo byari ngombwa. Haguruka kandi urabagirane. Haleluya, igiterane twateguriwe n'abadamu, ariko mu by'ukuri ijambo riratureba twese. Imana ishimwe ko ritureba twese. Mu butumwa bwiza nako mu buhanuzi bwa Yesaya igice cya 6 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri, niho umukozi w'Imana yambwiye ko twaganira ayobowe n'umwuka w'Imana. Haravuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Ubuhanuzi bwa Yesaya 6
igice cya 66 umurongo wa mbere kugeza wa kabiri byukura bagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye dore umwijima niyongereho na kabiri dore umwijima uzatwikira isi umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe uzakugaragaraho haleluya byukura bagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye ariko ku rundi ruhande dore umwijima uzatwikira isi umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho haleluya ibingibi mu byukuri byabwirwaga Yerusalemu n'abaturage bayo ariko ihame ririmo natwe niryo tubwirwa uyu munsi haleluya ni ihame rimwe ahandi hazaba hari umwijima mwabyumvise murongo wa kabiri ahandi hazaba hari umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga niko iyo umuntu ashakitse gushakira amahoro nituze mwisi ntibikunda ntabwo bikunda isi nta mahoro ifite haleluya isi twikiriwe n'umwijima w'icuraburindi hari igihe umuntu ashaka ko ibintu by'Imana bimuherekeza nyamara taba muri yo ntabwo ibyo bintu bikunda mu bintu tujya tugenda twigisha hirya no hino ku bijyanye n'imiryango umuntu aba yifuza ko ibintu by'umuryango wubaha Imana umugore n'umugabo wubaha Imana uko babana bavugana bahuza badacana inyuma bakundana ariko kuko abantu banze Yesu hapo akundi ijambo ryatubwiye ngo niwe buye rikomeza ifuruka ariko ryanzwe n'abantu ryanzwe n'abubatsi abantu banze Yesu ariko bagashaka ko amahame ya Yesu abakorera ntibikunda isi twikiriwe n'umwijima w'icuraburindi haleluya biragoye ko umuntu yaba nk'uko baba mu Mana babaho biragoye ko umugabo yakiranuka ku mugore we umugore agakiranuka ku mugabo we imyaka 80 urwo rukundo yarukura he atarukuye muri Yesu ntabwo byakunda none umuntu agashaka ko ibiba muri Kristo nawe bitunga kandi adashaka uwo Yesu pole san Yesu ni umwami iyaje azana n'ubwami bwe iyadahari kandi ajyana n'ubwami bwe haleluya aya magambo rero yabwirwaga uyu mujyi wa Yerusalemu barimo barabwira ngo byukura bagirane umucyo wawuraje kandi ubwiza iyo tuvuga ubwiza mu kinyarwanda byamburwa agaciro gato gake ariko ni gloire ni glory icyubahiro cy'ima icyubahiro cy'Uwiteka kije kuri wowe kirakurasi ariko bakongera bagahabwa andi makuru ngo icya kuri siyo icuza umwijima itwikira n'umwijima kandi ukabije wicura burindi haleluya ngo ariko nubwisi twikiriwe n'umwijima wicura burindi Uwiteka azakurasira hagati muri uwo mwijima haleluya umucyo n'ubwiza bitambuke bikugereho kukuri muri we Imana nyihaye icyubahiro haleluya haleluya ahandi hose azaba atwikiriwe n'umwijima ariko abari mu Uwiteka ubwiza bwe buzabarasira ikintu cy'Imana yashatse kuva kera ihamagara Israheli yashaka kuba Imana yabo ikaba Uwiteka nyiringabo ibarwanirira ikababera umwami hanyuma amahanga aturanye na Israheli akazaza kubabaza ngo ariko mwebwe mubigenza muti kuki muhora mweza kuki murwana intambara iteka mukazitsinda kuki wanyara amahoro kuki nta ndwara z'ibyorezo zihaba kuki nta mugore ukuramwe inda mwibuke ko ariko bari bameze ariko barabyica ahubwo bifuza kugira gusa n'amahanga bakikije bifuza kugira umwami nk'uko nabandi tekereza kubutsinda buri rugamba ariko bavuga ngo ndashaka umwami umpagarara imbere ngo tugende imbere nk'uko nabandi mahanga ngo bimeze Imana ishimwe cyane haleluya iby'isi rero yitakura bagirana binyuranya kenshi n'iki cyubahiro n'ububwiza bw'Imana turimo tuvuga arise and shine haguruka urabagirana iby'isi yitakura abagirana ni byinshi umuntu yambaye neza bavuga ko ashininga umuntu yageze kuri achievement nyinshi akagira six mu buzima bwe akavugwa akagira nibikorwa bibiherekeza uwo muntu turavuga ngo arashininga ibyo nibyo kwisi muri make achievement zitandukanye kuvugwa neza gusa neza kugira ibifatika ibyo bintu byose mbibutse ko ari byiza si byo nshuti z'Imana ariko siko ukugwagurutswa n'Imana twambaye icyubahiro cy'Imana ntago ariko kuko umuntu ashobora kugira achievement nyinshi ariko ziteretsemo urupfu ziteretsemo amarira menshi ziteretsemo kurenganya abantu benshi zihagarariye inyungu zanjye bwite zidahagarariye ubwami bw'Imana
ibyo rero bitandukanye n'icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Imana ishimwe cyane. Mu ijambo ry'Imana rero turagenda tureba uko ijambo ry'Imana rifata uko guhagurutswa, uko kurabagirana ubwiza bw'Imana cyangwa icyubahiro cy'Imana ku buzima bwacu. Aho bitangirira bitandukanye ndetse n'inyigisho z'isi zirimo zisirikira, kandi akenshi ziba zivuga neza, umuntu yazitega nk'amatwi atabyumvise atashishoze neza akagira ngo ni sawa. Nuko uyu mucyo uvugwa hangaha si umucyo wanjye, si umucyo wawe, ntagukomoka muri wowe. Haleluya. Si ukurabagirana kwawe, ahubwo byose ni Kristo. Haleluya. Zuba ryo gukiranuka ngo afite no gukiza mu mabaye, ni wo mucyo ducomekaho akaduhaho ku bwiza bwe. None icyo icyacishe muri njye kikaba cyakugirira umumaro. Inyigisho rero zigezweho zivuga ko nzashobora byose, nzabasha byose, nzagira umugisha, nta kinanira, mbese zikenda kutugira nk'Imana, tukibagirwa ko nta mucyo uva mu mwana w'umuntu, nta gukiza kuva mu mwana w'umuntu. Icyakora iyo ncometse ku mucyo w'ukuri, yacisha mwibye bikagirira isi umumaro. Ariko iyo connection idahari, uri umuntu buntu, haba umuntu buntu, uramutse umaze iminsi udakaraba, nta muntu wakunyweraho amazi. Umva uburyo ari bibi cyane byacu. Haleluya. Umucyo wanjye kurabagirana kwanjye, nta muntu bizahesha ubuzima. Haleluya. Ariko Kristo mucyo w'ukuri yaca muri ngiyewe, noneho ibyo mvuka bikaba byahesha umuntu ubuzima, bikaba byamuhesha kwihana, bikaba byamuhuza n'uwo mwami. Niyo mpamvu nta mpamvu namba yo kwikoma mu gatuzi. Impano ziraryoha, hari Imana igutiza. Reka ukuntu abana babyinaga hangaha, navuze ariko mana uretse ko nanashaje ntabasha kwiterwa, ariko nkiri na muto sinigeze menya kubyina. Rero Imana niyitanga impano, kuririmba neza, kubwiriza n'ibindi, no guhanura n'ibiryo byose, ni Imana ibidutiza. None kuko biryoha rero kandi bitanga igikundiro, byoroshye ko umuntu abyiyitirira akajya avuga ati ariko buryo ziko ari njye. Oya si wowe, oya si njye. Umucyo wawe nta muntu wamurikira, nta muntu wahesha gukira habe namba. Haleluya. Niyo mpamvu Yohana yavuze, Yohana Umubatiza yaravuze ngo uwakwiriye gukuzwa naho nge nkwiriye kwicisha bugufi. Yavugaga kuri Kristo bari bataramumenya, aravuga ngo uwakwiriye gukuzwa ngewe nkwiriye gucishwa bugufi, kuko umucyo w'umuntu udakiza, nta n'icyumara. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Ariko abareba kuri Kristo bose bahabwa ubu bwiza turimo tuvuga, bagahabwa kukurabagirana, bagahagurutswa. Ntibamenye igihe bahagurukiye, ntibamenye igihe bagiriye umwete, ntibamenye igihe bakundiye ibintu by'Imana, ntibamenye igihe babigiriyemo wese batagisubira inyuma. Kumurebaho birakiza. Haleluya. Nta bubyutse bw'umuntu utarebye kuri Yesu. Ariko bareba kuri Yesu bose bagenda bahagurutswa, kuko Data nawe arabishaka. Erega arashaka abamugendera, erega arashaka abamuvugira, erega arashaka kunyanyagiza impano zose kandi azitanga atifata, kuko ashaka ko abera bakomezwa. Ariko biva hehe? Mu kumurebaho. Haleluya. Zaburi 34:6 haravuze ngo bamurebyeho bagize gute? Bamurebyeho bavirwa n'umucyo, mu maso habo ntihazagira ipfunwe iteka. Bamurebyeho uwo mwami w'abami, bamurebyeho bavirwa n'umucyo, mu maso habo ntihazagira ipfunwe. Bamurebyeho baza bamanukana bwa bwiza nk'ubwo Mose yamanutsikanye amaranye iminsi na abareba kuri Yesu bose bavirwa n'umucyo. Haleluya. Uwo mucyo wa Yesu, uwo mucyo wa Data wabuzura, bakabona icyo bahisi. Isi ntibuza amafaranga, ariko ibuza ibyiringiro. Isi nibuze ibirabagirana byinshi. Nyamvuga ngo nibuze amafaranga, mutagira ngo mu bwami bw'Imana ntakenewe. Arakenewe pe, mujye muyatanga. Izi mikrofone ntago bazisengera, barazigura. Haleluya. Iyi sare ntiyubakwa n'amasengesho cyangwa maintenance, bikorwa n'amafaranga. Ariko kandi abantu bajya bayapfana iyo badafite umwami. Amafaranga ntagira ibara, ibara ryayo rizanwa n'uyafite mu kiganza cye, ukwasa naho yerekeye, nibifite priorite muri we. Amen. Yesu ashimwe cyane. Bamurebyeho bavirwa n'umucyo, mu maso habo ntihazagira ipfunwe iteka. Yesu yarongera byivugira muri Yohana 8:12, aho hari muri Zaburi 34:6. Yohana 8:12 ngo Yesu yongera kubabwira ati,
ninje arimo aravuga ngo iki ninje mucyo wisi unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato ahubwo azaba afite umucyo ubugingo Yesu ubwo aravuga ngo ninje mucyo wisi muribuka kwisi cyuzo umwijima ninje mucyo wisi unkurikira wa mwijima wicura burindi twikiri isi ntacyo zamutwara unkurikira azagenda habona unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato ahubwo azaba afite umucyo w'ubuzima uyu mucyo w'ubugingo ruvuga ngo imbere ye hari Claire imbere ye harabona afite umucyo w'ubuzima ashobora kutamenya detaye kuko narwo Imana buri tanga detaye ni duhamagaye itwereka birometero bikeya tukagenda mu kwizera ikongereka twereka ibindi kugira ngo dukomeze tuyizere tunayishingikirizeho ibikoretse byose watumara ajye tubwira 2025 ngiye urutansi zaba ndahanaha 2026 none yarakoze kubiduhisha kugira ngo twese dufatanye kuyishaka numwete gatoya yakweretse kaci ibintu gose yongereho ibintu z'umuntu yarayivuganiye n'Imana icyambere ntiyumvira pasteli kuko ahita mbwira ati pasteli wowe uri umunyamubiri njyewe ndarana nayo tekereza rage yararana nayo buri munsi ni utunzwe burya n'Imana haleluya ako nakageze Imana yacishijemo niba ufite saleri ya buri kwezi cyangwa ufite aho ukura nakageze akageze rero Imana igacisha ishaka ntiyabura naho igacisha ngende mu bantu baryohewe na corona avuga ati bwasha warufite nk'ibintu bitse by'ibintu by'ibifaranga oya ahubwo nari mfite umwanya wo kubana n'Imana twenyine niho byari biryoheye na muntu uri bumpamagare kuko ntidusohoka kandi nari nzi ko Imana nyiribihe itatunguwe na corona twera dutunguwe nta masitoka abantu ntibazi icyo bari bukore ariko nyiribihe ari we data we ntibyamutunguye haleluya arabizi rero azaca akagezi ni gakama zaca ahandi afite uko azabigenze rega arabizi ko twambaye umubiri arabizi ko dufite igifu arabizi ko uyu mubiri utawusize vazerine uvuvuka arabizi yo kabyara ariko kumutinzaho amaso nibyo bizatuma ugira umucyo w'ubuzima haleluya utekanira muri we kuko wamuhanze amaso iyo umuntu amuhanze amaso ntarohama iyo umukuyeho amaso urarohama Petero we nuko bimera ibanga ryo kutarohama no kutamukuraho amaso kambwira ati sinzi iby'ejo ariko wowe tuziranye iby'ejo urabizi haleluya wowe tumaze iminsi tugenda ni iby'ejo hazaza urabizi ninge mucyo wisi unkurikira ntazagenda mu mwijima ukundi nubwo isi icuze umwijima nubwo itwikiriwe n'umwijima wicura burinde ariko unkurikira ntazagenda mu mwijima reka tumuhe icyubahiro kabyara haleluya haleluya ubu mwakoreye Imana hakiri kare ubu kunihanagura ntugire ngo niko Erika yakwihanagura iyi ni imyaka aba mama bari mu kigero cyanjye ubwo barabyumva iyi ni imyaka ubu ushatse wakoreye Imana hakiri kare haleluya Imana ishimwe kumurebaho cyane kumuhozaho amaso turimo turavuga byuka urabagerane haleluya kugira ngo ukanguke kugira ngo bizuke kugira ngo uhaguruke nta handi biva mu kumurebaho cyane nibyo bintu bizana ububyutse bw'umutima umuntu akabanza akagira ububyutse ku giti cye akava mu bitotsi ku giti cye akajya yumva ibintu by'Imana biragurumana muri we nubwo yaba nta gatuti yahawe biba bigurumana muri we nubwo yaba nta muntu umuzi biba bigurumana muri we ufete reveye cyangwa ikanguro ritangira mu muntu mw'imbere haleluya nubwo isi cyuzu umwijima ariko hari abantu bafite ububyutse muri we kandi ibyo bintu Imana irabitanga mu gihe cyose igihe Yesu yavukaga ijwi ry'Imana murabizi ko ritaherukaga abahanuzi bari baracecetse kuva kwa Malaki ibintu byari cecekeye haza Yohana umubatiza arategura inzira y'Uwiteka badaheruka kumva ijwi ry'Imana ariko hari abantu bafite ibintu bibira haleluya harimo umusaza witwa Simeoni haleluya wari ufite umwuka wera kandi kunze kumwuka wera kutarabaho n'Imana igivumbya abayishaka uzi ko umwuka wera yatarasukwa nkuko byagenze ku munsi wa Pentecote ariko Simeoni yari amufite ashaje ariko afite ibanga kuko kuhoza amaso ku mwami Imana haleluya bazana uruhinja rumeze nk'izindi minja mwibuka ko Yesu nta mwihariko yari afite ku mubiri ndetse yaravukiye ahantu habi nta mwihariko ariko Simoni umwuka wera mukuri
Iwe munzu nyirango yarashaje atagiterana kenshi. Umwuka we ruramuzana aza munzu y'Imana ku munsi baje kumurika Yesu. Aravuga ati mwami Imana urasezera umugaragu wawe kuko mbonye agakiza. Haleluya. Umucunguzi w'Abisiraheli n'agakiza kabisi yose. Uruhinja ariko Simon arabona agakiza we arabona ko nzakizwa akabona kuzakizwa. Simon arabibona yarafite kubira muri we kandi ari mu gihe cy'ubuhenebere. Ibi bavuga ngo abantu ngo bavuye mu nsengero ngo abantu bagikunda Imana, turahari turayikunda kandi turabira. Haleluya. Ubu ndishimye kuko muzizi ntibe ariko mutanahari nabwo naba nishimye. Haleluya. Urasezera umugaragu wawe mbonye agakiza. Abona umwana abona agakiza. Mana muremyi w'ijuru neza. Haseruka umubyeyi w'umukecuru washaje atarangije hanemoni we yapfaka yari muto ku myaka 7 ngo bamenye imyaka 7 n'umugabo we nimba yari yarabyaye nimba atari yarabyaye ntago tubizi ariko ngo yahoraga mu nzu y'Imana. Ubupfaka ziburaka pu ariko ntibwamubashije. Ngo yahoraga mu nzu y'Imana aramye Imana. Kuramya aramye Imana ku manywa na ninjoro ngo yiyiriza ubusa ku myaka 80 ninagira te yiyiriza ubusa. Haleluya. Badaheruka kwiyiriza we 84 yiyiriza ubusa aramye Imana ku manywa na ninjoro afite uburyohe bw'agakiza arazana wavuga ibya Yesu. Afite umwuka wera muri we mu gihe cy'ubuhenebere. Va kuba igihe ari ubuhenebere turi mu gihe cya nyuma kizaba ubuhenebere, ariko nasanze hari inkambi ebyiri umuntu ahitamo yabamo. Joel yarabihanuye, Petero abisubiramo ku munsi wa Pentecote aravuga ngo mu gihe cya nyuma uzasuka umwuka wawe ku bantu bose. Abantu bose bafite inyota barasukirwa umwuka. Haleluya. Abagore, abagabo, abana bato, abasaza n'abakecuru bose bazaba bafite ibintu byinshi by'umwuka bibira muri we. Abasaza barota inzozi bakuye ku Mana, inkumi n'abasore bagira amayerekwa, natwe abaja, natwe turimo abagore, abagore bakora Imana, abaja n'abagaragu b'Imana, nabo ngo nzabasukira ku mwuka wanjye cyane. Hanyuma ikindi gihande ngo mu gihe cya nyuma, urukundo rwa benshi ruzakonja. Abantu bazaba bikunda, urahitamo kuba mu kihe gihande. Impande zombi zihari. Urukundo rwa benshi ruzakonja, abantu bazaba bikunda, bazaba bakunda amafaranga, bazaba bagambanirana, uraba mu ruhe ruhande ku impande zombi zihari. Ndaba kwa Yoweri no kwa Petero. Haleluya. Aho umwuka w'Imana uzasukwa ku bantu bose. Yesu yarabivuze muri Yohani 7 aravuga ngo hari ku minsi mikuru y'Abayuda ku munsi usoza ngo hari ku munsi wa nyuma w'iyo minsi mikuru ngo azamurijwe ngo aravuga ngo cyane ngo umuntu nagira inyota zo handi. Haleluya. Ngo ibyo bivuze ngo yerekeje ku mwuka wera uwo mwizera bendaga guhabwa bari bataramuhabwa, ariko ngo uwo bendaga umuntu nagira inyota. Inyota niyo yonyine izaza nitandukaniro hagati y'abakristo hagati y'abakorera Imana. Inyota n'inyota si umubare w'amafaranga n'umubare w'amashuri n'umubare w'abagore n'abagabo n'abana n'amamodoka. N'inyota. Inyota izagutera kurarana n'Imana abandi baryamye. Inyota izagutera kudakenera gushimwa n'abantu, ukenere gushimwa n'Imana. Inyota. Haleluya. Inyota, inyota izagutera kuva mu bintu wakundaga. N'inyungu zabyo uvuge ngo mwami Imana ni wowe wenyine nshaka. Ushima iki, ukunda iki, ngo bari cyo dukundaniramo, wifuza iki, ngo bari byo mbamo, kandi nawe kuko abishaka azanye nabikongorera. Umunsi ku munsi kubwira ati mwana wanjye biri abo bivuyemo, mwana wanjye biri abo biretse, mwana wanjye tinda muri ibi, mwana wanjye hungaba sangaba tandukana naba bana naba mwana wanjye. Ayi haleluya. Haleluya. Urakagirira inyota igwiriye muri iki giterane. Irakagwirira mu mutima wawe, irakagwirira mu mitima yacu, irakarushaho iyo twari dufite. Kuko impamvu turi hano turayifite, ariko irakarushaho. Haleluya. Irakarushaho we uve mu bantu, ariko bantu umumaro wacu bantu ko ari muke. Umumaro wacu ni muke, ariko abantu baraduheranye, n'ibintu biraduherana. Haleluya. Imana yacu nyihaye icyubahiro. Kumurebaho rero, kumureba kuri Yesu niho dukomora imbaraga zo guhaguruka no kurabagirana. Tureba iki? Wagira ngo ari hariya kuntu ndimo amareba araha hose. Ariko tureba iki iyo tumurebaho? Haleluya. Ducomekwa
murukundo yadukunze urukundo yadukunze rukatubyarira imbaraga zo kumukurikira mani shimwe cyane mu rwandiko rwa mbere rw'abikorinto ntago masoma 9:16 kugeza ku 18 Paulo avuga ko iyo avuga ubutumwa bwiza reka twe kujyayo iyo avuga ubutumwa bwiza abikora adahatwa ahubwo ngo nishyano kuri we aramutse atabuvuze haleluya kubera iki yibuka imbabazi yagiriwe akibuka nk'uko akundi yivuga ngo mu banyabyaha ninge wari uw'imbere ibyo rero gucomeka mu rukundo yakunzwe ayi bikamutera kuvuga ubutumwa aramutse atamuvuze nishyano niho dukura imbaraga zo kudacogora niho dukura imbaraga zo guhaguruka no kurabagirana bidashira tuzikura mu rukundo twakunzwe apana ubwo kwebwe twakunze Imana kuko tuyikunda ruke iyo turimo kwikora to turimo tuyishima iyo yadukunze yo kabya cyame kigenda kaza kucyumva reka dusome hangaha mu rwandiko none rwa kabiri rwa Bikorinto 5:14-15 Abikorinto ba kabiri 5:14-15 urukundo rwa Kristo ruraduhata muri make urukundo ni rwinshi rutumera nka rutubera nk'ikise nk'ikintu kidusunika kitubera imbaraga ruraduhata kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye 15 ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho ubwo ni twebwe abari muri we twapfanye nawe tuzuka haleluya umuntu wanjye wa kera yamaze gucirwaho iteka niyo mpamvu igenze ahagarara imbere y'intebe y'Imana nta rubanza kuko rutanse wa kera yarapfuye haleluya hari umushya haleluya wambaye Kristo uwo ni uzahagarara imbere y'Imana urubanza ntirumfate ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira umva ahantu hava imbaraga zidakama zituma umuntu ashobora kurabagirana zituma umuntu ashobora kugira ububyutse mu mutima we wo kwegurira ibye byose Imana zikomoka muri uru rukundo haleluya urukundo rwa Kristo ruramuhata mu gifaransa baravuze nako mu cyongereza baravuze ngo for the love of Christ controls us rumeze nk'urudukontrola rumeze nk'urutugenga muri make ducometse muri rwo haleluya urukundo rwa Kristo nirwo rudusobaza buri kintu cyose dukora kubera iki twamenyera ibanga twamenyere ko twamenye ko yapfiriye bose amaze kubapfira abariho ubwo nabari muri we kuko umuntu wa kera wabo yarapfuye abatari muri we baracyariho ku bwabo bwa mbere niyo mpamvu urubanza ruzabafata Yesu ashimwe cyane ngo kandi ngo yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira abantu bakorera Imana bakagira ububyutse budakama bariho ku bwa Kristo bacometse mu rukundo imbaraga zituma bashobora kubyuka no kurabagirana bazikomara mu rukundo bakunzwe haleluya haleluya ukundi gukorera Imana kose iyo gushingiye ku rukundo ukunda pasteri wawe bizaba iby'igihe gito kuko ari umuntu ashobora guhinyuka akagira ibimunanira kuko ari umuntu ashobora gupfa kuko ari umuntu ashobora kwimuka kuko ari umuntu ashobora kugira impamvu niba rero imbaraga ukorerana Imana ayi zicometse muri pasteri wawe zicometse mu idini ryawe uzabikora igihe gito kuko idini rya amadini ajya aterwa hejuru nimujya mubibona se tujya duterwa hejuru bikatuyobera neza neza bikivanga niba imbaraga wakoreranaga Imana zicometse muri pasteri zicometse mu muntu zicometse mu idini ryawe reka nkubwire ko ibyo bintu bitazarama tuzakumva izina ryawe tuzaryumva ufite umwete tuzabona witanga utanga n'amafaranga yawe tuzabona ukorera Imana ariko bizamara igihe gito ariko nucomekwa mu rukundo wakunzwe haleluya abantu bose babyishe uzakomeza umere nk'umuntu usiganwa nk'umuntu ufite ikintu wenda gusingira
ntitubyifuza kwifuza ko pasteli batugira ingeso nziza mukadusoramaho imbuto nziza ariko kuko turi abantu Haleluya, haleluya. Ariko nucomeka mu rukundo rw'Ima. Niba nacogora uzahora usiganwa. Amafaranga niba yarya ntibizakubuza kuyatanga. Ubu hari abantu bavuze ngo nibagitanga ibya 10 amafaranga barayariye, barayariye nyine. Ariko ihame, ihame ntirivaho ngo nuko abantu bayariye. Ihame ntirivaho ngo nuko madini ngo arimo ibinyoma. No, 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 no. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo uko umunsi urushaho kwegera. Turushaho kwitabira amateraniro yera. Abantu bavuye mu nsengero ngo abantu barabivanze ngo nta rusengero ruzima. Genda nyine wowe bigire bizima. Abacometse mu rukundo bakunzwe. Apana urwo bakunda Imana. Urwo dukunda Imana biba bimeze nk'ituro. Tuje kumwitura kuko ni wowe dukunze mbere. Arimo aragenda twigisha kumukunda. Ariko abacometse mu rukundo bakunzwe. Ntibazigera bagabanukirwa. Haleluya. Kuko iteka bamukorera nk'abamwitura. Icyiza yabahaye bagikoresha banezerewe. Iyo bamenye kuririmba ntibabinginga. Abaririmbye haleluya. Imana ishimwe ko ntazi niba mwingingo ariko Haleluya. Baririmba batabinginga kuko baravuga ngo ndagushimira Mana kwampaye ijwi nzari gukoreshereza. Iyo bagiye kubwira ubutumwa bwiza ntibabinginga ngo se ngo bazampa envelope yangahe ngo barampa amafaranga ngo pasteli naho ari ngo dore ngo yatwoheje ngo uvuge ubutumwa muri karitsiye ngo none we ntiyaje. Come on. Ayi. Abacometse ku rukundo rwa Yesu bagenda nta muntu babwirije. Haleluya. Bahorana umwete. Iyo bagize amafaranga yiyongera kuyo bahembwa baravuga ngo mwami ndongera ndakuzaniye mu nzu yawe. Ni wowe wampaye. Ni wowe nkesha byose. Haleluya. Haleluya. Ariko zikongerwa amafaranga Imana ntimenye ko banayakongeye urusengero ntimenye ko banayakongeye. Ewe, nuko ari nyembabaze. Igusha imvura kuba binabeze. Ariko abacometse mu rukundo tuzamwiha wese. Kereka icyo atazanyigisha ariko nangirira neza. Akajya nyigisha ibyagira umumaro byose nzabijyamo. Nabayeho ayo imyaka yo gutinya avuga ngo baravuga iki ngo baravuga ngo no gushyanuka ngo baravuga ikintu satana ari umuriganya ntabura hana guca ngo bari ngo barivuge ngo waribonekeje ariko bigeza ari bariko abambara ubusa bibonekeza buri munsi bakorana na bya bindi ni biki bya bindi birira ivu yo kwambara ubusa abantu bakabikurikirana de birira ivu akatwereka ubusa agahindukira birira ivu abantu bagatukana barira ivu wa mugani wa bagatukana ikiganiro cyo gutukana no kuvuga ubusa kikabara ivu hanyuma ngo ubugiye kuvuga Yesu ngo ndimo ndashyanuka aho gambira ibyo bashyanukamo kugira ngo mbirishyanukemo cyane. Haleluya. Kuko nta kindi nshaka ndashaka abantu bamenye uwo mugira neza uzuye imbabazi uzuye ubuntu ubabarira abantu bose udakangwa n'icyaha icyo ari cyo cyose udacira abantu rubanza utarazanywe no kudukira witeka wazanywe no kudukiza kumuvuga biraryoshye nta muntu numwe asubiza inyuma aratangaje ngeshaho kureba ijisho ribi ukuntu ariko we aravuga ati kaze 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 mu rwuri kaze mwana wanjye nubwo bivanga ngwino muri njyewe niho bivangukira hari igihe dushaka kwitunganya turi kureye kandi nta butungane buba kureye warakubwiye ati ngwino bikimeze gutyo ngwino rega bikemukira iwanjye ngwino nkumaremo ubushizi bw'isoni ngwino nkumaremo gukunda amafaranga ngwino nkumaremo kurya amafaranga y'abandi ngwino nkumaremo ahandi hose urizerwa byagera ku mafaranga bikanga ngwino ngwino ngutunganye uko ni kwari mbega umugabo we akwiriye icyubahiro cyose akwiriye amashimwe y'uburyo bwose akwiriye gupfukamirwa n'abo yaremye akwiriye guhimbazwa n'ibiriho byose ugatinda kuririmba vraiment ufite ijwi kukubera kuryange rizaza tugeze mu ijuru ubundi naziririmba izo wanze kuririmba wowe wahawe ijwi ngewe nkaziririmba ariko rizatungana tugeze mu ijuru. Haleluya. Ukundi gukorera Imana kose yo gushingiye ku rukundo ruri mu bindi bintu byose bizaba iby'igihe gito ariko nibishingira mu rukundo wakunzwe bizaba iby'igihe kirekire bizahora byiyongera biva mu bwiza bijya mu bundi bwiza biva mu cyubahiro cy'ubwiza bw'Imana birushaho kujya mu kindi cyubahiro Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Ukundi kwitanga kwawe kose kwazarangirana naho wagushingiye no gushingira kuko urusengero rukora ibyo ushaka
kandi mu buryo ubishaka igihe pasteur Imana azamuganiriza ikindi kintu cyo gukora kwitanga kwawe kuzarangira kuko azaba atabikoze nkuko ushaka mu buryo ushaka muranyumva shiti z'Imana ariko nibishingira mu rukundo rw'Imana uravuga ngo data wanciye iki mpaye amahirwe yo kuguseriva umpaye amahirwe yo kugukorera mu butunzi bwanjye umpaye amahirwe yo kugukoreshereza impano wampaye umpaye amahirwe yo gukorera mu myaka inyongeye yo kubaho umuza abantu baryamye kwa muganga abantu bagenda mu tugara abantu barimo bahumeka kuri oxygen twebwe dufite amagara mazima vraiment kuza mu giterane tukaba twahenda henze twavuze twasohoya amafishi twahamagaye ufite amagara mazima vraiment ubuzi ko kuza kwawe ubibwira Imana uti Imana ndaje ngo bikubere ituro njambwira Imana yanjye nti Imana yanjye ngufitiye umwanya dore ko ibintu byose byacitse ngo nta mwanya tugira ariko umuremyi w'ijuru n'isi wonyesha kuramuka wonyesha kubabarirwa wandaza ubugingo buhora wonyiri muri no mihanda ya Kigali wampaye amagara mazima nyuma yo gukizwa simbe narakijwe nkuvuye mu muriro ngo ngende wandindirije agakiza simfe namuzi muri genocide narangiza nkamuburira umwanya koko haleluya uzara bagirana bitarangira uzakorera Imana n'imbaraga nyinshi nta muntu kuri inyuma nta muntu kwibutsa nushingira imikorere yawe mu rukundo wakunzwe haleluya mwana w'Imana yambaye ubusa ku musaraba kubera wowe nanjye yasize icyubahiro cye ngo n'uyu musa abamarayika bafite amatsiko urabibaza aba ni bantu ki yatumye Imana yambara umubiri ikavumwa nabo yaremye Imana y'icyubahiro bahora bavuga ngo urera bagaruka bati urera bajye kubona ko Imana yambaye umubiri ije gushaka we nanjye babifitiye amatsiko hanyuma twebwe twabihawe tukabifata for granted Imana itubabarire kandi twongera ubuntu muri iki giterane itwongera inyota ikiza cyose Imana yashyize muri wowe njye mbabazwa n'abanyabwenge abanyabwenge Imana yahaye ubwenge babukoresha ama office no mu bigo bikomeye ariko banze kubuzana mu nzu y'Imana bituma ibyo dukora mu nzu y'Imana bihora bisuzuguritse kuko murabiza abayahamagaye benshi barabaswa kuko niko twajemo we yahamagaye abaswa intamenyekana abantu batari imfura cyane abantu nyine babivanga vanze nabo yahamagaye icya kigeranyo cyabwabukwe bw'umwana w'umwami abo ye bari bahaye invitation sibo baje hanyuma bataje abo mu nzira baratuyora fu abinyamirambo fu abafite ubuzima kubwasa umuta fu baratuyora baratuyora baratuzana badukubitaho ngaho ba pastor Kayiranga namwe mwese mufite ni mateka baratuzana hanyuma abanyabwenge bakijijwe banze kuzana ubwenge bwabo mu nzima bigatuma tutagira ibintu biri ku murongo bigatuma tutagira strategic plan bigatuma tutamenya iyo biva niyo bijya kuko sibyo twahamagariwe ubuse ko yampaye ibyanditswe ngo aribyo nkwigisha urugira ngo strategic plan nyikure abanyabwenge babigumana iriya mu ofisi ya leta baza ku cyumweru bagenda buhoro nta nubwo amateraniro nkaya baba yarimo Imana igwe umugisha nibuhari baza ku cyumweru bagenda buhoro kandi bakaza amateraniro yatangiye kuko nibashaka kwivanga n'ibintu by'akajagari kindi mugira urusaku rwinshi nshaka kuvuga tereka nzi jambo ritangira ibintu by'urusaku no gusimbagurika bakaza icyo gihe bagasohoka mbere bakatwara ubwenge bwabo Imana yabubatije iby'Imana bigasuzugurika bakicara bakosora bavuga ati buriya karaga screen bashyize hariya ko katari ku murongo kucyura mugozi urereta kandi batiteguye kugura screen nini kandi bafite amafaranga yayo naba ntazi gukora powerpoint ngo presente neza bahari babizi ntibavuga tereka pastor tugufasha ibintu bijye ku murongo bagasubirana nayo ubwenge bwabo nta kintu cyiza kikuriho utahawe n'ima habi niyo umuntu yize mwishaka bwa mbere akagira ubwenge byose n'ubuntu bw'ima urusengero kaba rurimo abakristo bafite amamodoka pasteur akagenda n'amaguru ibi bintu ubundi singunda kubivuga sinzi uko byaje wabona ari ibyo umuntu uri hano cyangwa uri online ubyumva ngo ni ibyawe pasteur akagenda n'amaguru akaza birikiye nk'uku akaza n'imodoka yawe gaparika udashobora kumuhana lift abanyabwenge bahamagawe si benshi
abatunzi n'imfura bahamagawe si benshi ariko abo bakeya abo bahamagawe ko badutuka bavuga ko turabeskro ko mwakijwe muzi kumuhamagara ubaho ugo wananiwe kuvugira naho ukorera ngo uvuge ngo umuhamagara ubaho yibuze ushyireyo nako kajambo umuntu ajya muri parlement y'umukristo ukristo agahita buhanginga Samuel akabumanika Samuel akazongera kumanura manda yarangiye ayi kongera ukabumanura manda yarangiye kusoma bibiliya umuhamagara ntubaho uretse no gusoma bibiliya bamwe muri twebwe ntago tuzi ko natwe dufite kandi kazi ko kwipresenta n'uhangarembera atari byo byari bitubere ko natwe twari twiziwe no kuba abagore b'abapfasoni tukicara mu rugo tukarera abana bacu tudasakuza ngo tubire icyuya duhore ku mateleviziyo badufotora bakwita amafoto bashaka nimba hari iki kintu nanga nugura ni foto yanjye hirya no hino imfura n'abanyabwenge bahamagawe si benshi ariko nabake ni bake cyane ni pourcentage ntazo kwingana ifite umubare mu nzu y'Imana nyamari ibitutsi bituriho n'umugayo mufite imbaraga zabikosora haleluya umuntu ashobora kuba ari umukristo agatanga miliyoni nk'icumi muri APR ayi nk'abafana ba APR niyo sinzaho ndi bubakirire agatanga miliyoni nk'icumi muri APR cyangwa 20 zo gukina umupira akaguru akaguru na baro agatanga miliyoni 10 adashobora kugura ikibanza cy'urusengero adashobora kubaka urusengero ubundi simbuje umuntu gukunda APR na Rayon ariko niba ushobora kubatanga miliyoni 10 muri APR byibuze ube n'umuntu ushobora gutanga na miliyoni 20 mu rusengero siko bimeze reka ngaruke muri twebwe ayo ntayo dufite reka twivugire ibyacu ukaba ushobora kugura ishati y'ibihumbi 30 ariko wabaho nturaturi ibihumbi 30 mu rusengero wambara baze ibihumbi 100 wowe umwe ari birenga 100 ibyo ari byose 200 cyangwa simbizi na super sinzi kwigura ukakigurira wowe wowe ukakiterekaho nkuko niteretse wikanza wowe wenyine mu rusengero ntushobora gutanga ayo mafaranga nta muntu urarya ku mafaranga yawe umuntu ushonje ukenye ngo arye ku mafaranga yawe nturafata mu musahara wawe ngo uvuge na ibintu ntabwo ari byo pasteur yantumye nibyo umwuka mpaye haleluya icyacumi ngo kiri mu mategeko wowe ntugikozwa reka mabwire ko mu isezerano rishya icyacumi ni kiri toto cyane mu isezerano rishya ni umutima ukunze icyacumi ni akantu koroshye umutima ukunze ruvuga ngo mana ni wowe nkesha byose umuntu arenze icyacumi umuntu anyuzamo agatanga byinshi byose ibikenewe Hallelujah. Umwana muto y'iwabo w'imyaka mike ni ukonsoma atinjiza. Umwana muto ni ukonsoma ibyo papa na mama bazanye atinjiza. Mu rugo rwa data abana bato bagikizwa nibashaka bareke gutura. Sanzwe gutura komeza uturi. Hallelujah. Ariko abana tumaze iminsi mu bwami bwa data. Abana dukuze nkuko iwacu mu rugo ndumwana ukuze kuri sareri ngira ibyo ntahana kuko natangiye kugira icyo ninjiza batakinsabye mu rugo ndibwiriza yo sanzi ibati bitangiye kuvaho ndisubizaho ntahana umugati siga karangiyo kamaze gusaza kuko ndumwana mukuru umwana mukuru ufite ubushobozi ashobora gukura ababyeyi be mu nzimwe akabashyira mu yindi abana bo mu bwami bw'Imana bakuze bamaze imyaka runaka mu gakiza ubutunzi bwacu burihe bibiliya ivuga ngo ubutunzi bw'umuntu buri niho n'umutima w'uri niba ubutunzi bwawe butaba mu bwami bw'Imana n'umutima we nturiyo simvuga ibyo gutanga bya rimwe na rimwe tugiye gukora ikintu runaka nabyo ni byiza babishobora ariko ubuzima bwanjye finances zanjye Imana igomba kuzigira mu ijambo every day buri munsi si finances gusa ni impano zanjye n'umwanya wanjye n'ubuzima bwanjye haleluya reka ndekereho pasta twari gusoza sanga soze angira utunota nk'icumi
Alleluia. Niyo mpamvu muri uyu munsi wabyuka urabagirane nzanwe no kukwibutsa urukundo wakunzwe. Ngo abari rwo ushingiraho gukanguka kwawe, guhaguruka kwawe. Alleluia. Gukorera Imana kwawe, kwibutsa urukundo utangaje wakunzwe. Nubwo mvuye kuvuga amafaranga, ariko Imana ntago iza kugusaba amafaranga idafite umutima wawe. Nta kintu byamara habe namba ishaka umutima wawe, umutima wawe, umutima wawe. Niwugira izaba ifite n'ibindi byose. Alleluia. Reka nkoreshe verse ndangiza iri mu Efeso 5:14 kugeza kuri 17. Abefeso 5 bandiko Paulo n'ikitoro rya Efeso 5:14 tugeze ku 17. Aravuga ngo nicyo gituma bivuga ngo usinzirewe kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira. Nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukaba bapfu ahubwo mumenye ibyo umwami wacu ashaka. Alleluia. Imirongo iratwereka ibimenyetso by'usinziriye. Tubonyemo ko ntiyirinda uko agenda, ntiyirinda muri make uko abaho, nta kwirinda kurimo. Amatwi ye n'amaso ye n'ubuzima bwe ntacyo atabiha, muri make ntagabiro banurira. Amatwi yacikamo acibwamo ibintu byose, amaso yakabona byose, ubuzima bwe ntabwa burobanurira. Ntiyirinda uko agenda, ibintu byose bitambukamo akabyakira. Ntagenda nk'umunyabwenge, kuko biriya tubwiye ngo birinde batagenda nk'abatagira ubwenge. Ibimenyetso byo gusinzira, ubwenge umuntu abutereka ku ruhande. Ikindi hatubwiye ngo ntiducunguze uburyo umwete. Ibimenyetso byo gusinzira ni ukudakoresha igihe cye neza, ameze nk'umuntu uzatura ino. Ni gute ahantu uzamara igihe gitoya nubwo amara imyaka 100 uramutse wigejejeho? Ni gute wahashyira imbaraga zawe zose aho uzaba iteka ryose ukahibagirwa? Kumenya icyo umwami ashaka ntabwo bimushishikaza. Kumenya icyo umwami ashaka mvuga si ukuvuga bya bindi tubaza umuhanuzi bya rimwe na rimwe. Ndavuga gushishikarira kumenya Kristo, kumenya ibye, ukumva byose wabimira bunguri. Imana itugire neza. Havuze noneho kuri 14 dutangira ngo nicyo gituma bivuga ngo usinziriye we. Ngumvise ko batamubwiye ngo nave mu bitotsi, bambwiye ngo nakanguke azuke. Ndokuvuga ngo umuntu ari muri ibi bitotsi, iyo umuntu asinziriye nta kukanguka kuri muri we, nta bubyutse muri we, aba ameze nk'intumbi. Kuko biravuze ngo nazuke, kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Alleluya. Dore ubuzima nanone turi muri mirongo, dore ubuzima bwubyukiye kurabagirana. Icya mbere no gukanguka. Muri make, umucyo ntushobora kumenya ko uhari cyangwa udahari, kuko amaso atabona. Iyo bagusaba gukanguka, ukazuka, no kugira ngo uhurirane no gukora kw'Imana, no kugira ngo uhurirane n'umucyo w'Iteka, no kugira ngo udacikanwa n'ibihe byawe byo kugendererwa. Haleluya. Kuko umuntu wakangutse n'umenye ibirimo kuba. Kandi none ibi bitotsi by'umwuka byo ni igitangaza ko bavuze ngo kanguka uzuke. Bivuga ko umuntu abameze nk'uwapfuye. Iki gihe giteye agahinda kubera ko nicyo gihe umwanzi atwibiramo ibintu byinshi. Haleluya. Ese yo nisanze sinziriye mbikoraho iki? Yo nisanze meze nk'uri mu bitotsi. Jambo ry'Imana ridafite umwanya uhagije. Ntaryohewe n'urugendo rw'agakiza. Mbigendamo buke buke cyangwa ngira iminsi yo kubyuka no kongera gusinzira. Mbikoraho iki? Icyambere ni ukubisengera. Turabisaba. Haleluya. Urabisaba, ariko uzabisaba cyane bitewe n'urugero ubyifuzaho. Kandi mwibuka ko akenshi umuntu asinziriye atakaza sensibilité spirituelle. Atakaza uko kumva kumwuka we, umenya gukora kumwuka w'Imana cyangwa ubasha kurondora imyuka, atakaza iyo sensibility. Niyo mpamvu yahuye n'ubuyobe ntamenya ko ari ubuyobe, yahuye n'umuntu uvuga igisa n'ubutumwa bwiza ariko atari ubutumwa bwiza, ahubwo ari ukwihuza nanjye. Mbese ndimo ngukangurira guhura nanjye ntabimenya, kuko yatakaje sensibility spirituelle. Abavuge Yesu bose ababona ko bari mu kuri kuko yatakaje. Muranyumva z'Imana.
niki tubikoraho ryo twisanze mu kimeze nk'ibitotsi uburyo bw'agakiza twarabutakaje tubigendamo buke buke tudasiganwa uko bisaba nongere nkubwire turabisengera ubuko twice hano muri iki giterane hari uwumva gutya agahita abisengera mu mutima we wenda akabirangirizaho uwo ngo waragerageje hari nundi birimo gutambuka mu gutwi kumwe bigatambuka mu kundi akumva sibye ntibimureba hari undi mu giterane kivuga ngo byukura bagirane ahita avuga ati ngiye kwinjira mu bihe byo gusenga shakishe kumenya icyo umwami ashakaho shakishe impano zanjye z'umwuka nifuze kumenya umugambi w'Imana ku buzima bwanjye bikaba byinjiye mu mutima we kandi bikazana impinduka mu buryo yarabanye n'Imana ndakwifuriza kuba muri abo ngabo twahita tukivuga ngo bikoraho iki iyo usanze uri muri bira bitotsi icyambere nuko bisengera ikindi nicyo twakwita kwishyira Imana ubu hano twaje tuba twishyira Imana twicaye munsi yo kubaho kwayo twicaye munsi y'amagambo yayo twicaye ahavugirwa ibyayo ntago umuntu wagumye mu rugo ari butahane package yagira yakwakira charge spirituel imeze nk'iyacu ntago bimeze kimwe uyu munsi n'ugiye cyikorana buhanga abona avuga ati ngenzi ibero mu Kristo online nagira ngo bireko nabyo bitameze kimwe ninde ubundi wagenewe online yonyine n'umuntu utari ahantu hari itorero n'umuntu uri mu bihugu bidafite ubuntu ngo twegwe dufite muranye bashite z'Imana kwishyira Imana Paul yabwiye Timoteo n'ubwo yamubwiye ibirenze ibi muri Timoteo wa 2:15 arimo ngo ajye agira umwete wo kwishyira Imana yamubwiraga ko akwiriye kuba umuntu ukwiriranya neza amagambo y'Imana ntagaragare nk'uri munsi mbese najya kwigisha ngo bibe byamugora cyangwa byamunanira aba ari umuntu witoshye ariko kwishyira Imana nifuza kuvuga n'ukwigira disponible n'ukwigira dispose n'ukugirira Imana umwanya inyota itaraza kubishaka bitaraza ariko karemagahe ko kubana n'Imana materaniro yaberuka yabamo avuyigwa iby'Imana ukabura hari muranyumva shiti z'Imana bitararyoha ariko kwishyira Imana ukavuga ati Imana iki ni igitondo cyanjye nawe uyu ni umunsi wanjye nawe aya ni amasaha yanjye nawe ibyo bintu umwuka wera bikoreramo cyane twavuze kubisaba twavuze no kwishyira Imana iyo umuntu yisanze ari mu bitotsi haleluya Imana nishimwe cyane kubera iki iyo tumaze iminsi tudafite umutima ukangutse tudafite ububyutse tumeze nk'abari mu bitotsi akenshi ikibitwinzamo buhoro buhoro no kutirinda ibisindisha yumva ibisindisha simvuga vino na n'inzoga gusa ndavuga ibintu byose biturangaza niba mwarabyitegereje turi mwisi y'ibirangaza biteye ubwo iri jambo riba muri Petero 2:5-8 twa ngo mwirinde ibisindisha mube maso kuko umurezi wanyu satana azerera nk'intare yivuga ashaka uwo aconchomera nduvuga ngo ibisindisha nabihaye umwanya maso yange agahora muri telefone agahora muri screen rararara biragoye ko naba maso abera benshi batakaje kuba maso bameze nk'abadategereje umukwe bameze nk'abatazi ko bafite igihe runaka bagomba guhora mu Imana bagasoza kubera ibisindisha bifite imbaraga zo kunkamura mu buryo bw'agakiza kunkamura mu imbaraga zo gukora Imana kunkamura mu kwa gusiganwa Paul yavuze ngo arimo arasiganwa arashaka gufata icyo Yesu yamufatiye ibisindisha bya none cyane ibiri mu matelefoni n'ibindi bintu byose birangaza byabujije abantu kuba maso kandi mwumve aho bibereye akaga nuko kutaba maso kwacu gutuma satana abasha kuduconchombera ngo kuko ngo umurezi wacu satani azerera nk'intare yivuga ashaka umuntu amirabunguri aduprofitira mu minsi y'ibisindisha akaduprofitira mu minsi tumeze nk'abarangaye kugira ngo atumire bunguri iyo tuvuze kumirwa bunguri ntituvuga wende byo gutakaza agakiza kuko niba waragahawe nyine uragafite ariko tuvuze ibyo kumiranwa ntube wowe Imana yakugeneye kuba wabe hari abahungu bahamagawe n'Imana hari abakobwa bahamagawe n'Imana hari abagore n'abagabo ariko baramizwe bakingura ibisindisha mu buzima bwabo buke buke batabizi ubu baramizwe ishaka bakoreragamo Imana ryarakamye ntibazi iki Imana ivuga ku buzima bwabo ntibazi igikurikiraho n'abakristo ariko barasinziriye ibisindisha ni ibiki ni ibintu byose bigutwara ubwenge n'umwanya bituma udatinda mu byo Kristo agushakaho udatinda kuri kimwe rukumbi cyatumye apfa ariko gukiza ubugingo bw'abantu maso yawe yabivuyeho haleluya tukiri hano nshuti z'Imana usabe data guha inyota nyinshi kuko ufite inyota ni wugana aho Yesu ari ni uhora asiganwa data duhe inyota haleluya Imana ishimwe cyane yatwe kandi ngo twirinde tutagenda nk'abatagira ubwenge nuko mwirinde cyane uko mugenda ubwenge uragutse nitwavuga ngo tuburangize ariko Zaburi 111:10 aravuga ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge abakora ibyo bafite ubwenge nyakuri haleluya ahandi hantu Paulo yabwiye Timoteyo aramubwira mu rwandiko rwa 2:4-8 ngo ariko imigani itari iy'Imana n'iy'abakecuru nuko yemera ahubwo witoze kubaha Imana
ubwenge bubonekera mu kwitoza kubaha Imana mu gatoya no mu kanini abantu batureba cyangwa batatureba iyo niyo nkomoko y'ubwenge kwitoza kubaha Imana uri mu ishuri kwitoza kubaha Imana uri mu bucuruzi kwitoza kubaha Imana uri kuvugana n'umukozi wawe uhemba mu rugo kwitoza kubaha Imana umugabo wahari cyangwa adahari kwitoza haleluya niyo soko y'ubwenge akoresha igihe cye neza handi hatubwiye ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi azi gutandukanya no kugira balance hagati y'ibishira n'ibizahora witeka ryose abana b'Imana benshi baguye mu mutego ukumara umwanya bakorera ibishira bibagiwe ko turagwa ibidashira reka ndekeraho reka duhaguruke dusenge umwami Yesu abahe umugisha murakoze cyane nyemerera dusengane Usaba umwami Imana kutwigiza imbere twese. Muri Yesu ni hagari cyane. Yesu ni mugari. Icyama ntusigare nkuko waruri. Icyama nanjye kubwira sinsigare nkuko narindi. Icyama umutima wawe ukagira inyota. Ukarenga ibihe by'ubuhenebere itorero ririmo. Icyama gakorera Imana nkusiganwa. Wibuka ko wakunzwe. Urukundo rukabije. Icyama ukagira umwete aho Imana yagushyize. Mu rusengero urimo mu muryango urimo icyamo gakorera Imana n'ibyawe byose utareba ku muntu mwibuke ko izo mbaraga ntandi zikomoka ni mu rukundo twakunzwe maso yawe akinguke urukundo Yesu yagukunze rwongere rukuzure menye imbabazi wagiriwe zitagira akagero wa mugore wasutse amavuta ahenze ku birenge bya Yesu wa undi nyirirwa rugo bari bicayemo yarebye Yesu aramunegura aravuga ati uyu muntu yaba yari umuhanuzi ari kumenya ko uyu mugore muri ku birenge ari umunyabyaha ariko Yesu agiye kuvuga kuri uyu mugore aravuga ngo muraterera icyagahinda uyu mugore ko ari matunganyiriza umubiri wanjye guhambwa arongera aravuga ngo icyakoze ngo kizavugwa ahantu hose ubutumwa bwiza buzavuga arongera aravuga handi mu butumwa bwiza aravuga ngo uyu akunze cyane niyo mpamvu arimo gusuka iby'agaciro akunze cyane kuko nawe yababariwe byinshi haleluya imbaraga zituma umuntu akorera Imana adacogora no kwibuka urukundo yakunze yankunze ntabibereye yankunze ntabikwiriye yambabariye byaha byinshi yangiyongeye amahirwe abakijwe twese buturi mu nyongezo yo dufata udakijwe twari kurimbuka byiteka atwongeye amahirwe atwujuje urukundo rwe niki cy'agaciro ufite utamuha amasaha yawe kuki wayamwima ukayahoza mu bisindisha kuki impano zawe utazimukoreresha usiganwa kuki ubutunzi bwawe utabumuha usiganwa kuki utaharanira kujya uzinduka mu rusengero mbere y'abandi kuki utaharanira kujya ukora ikintu cyose uzi gukora mu bwami bw'Imana kuki wasigana n'abantu kuki wareba ku bantu ngo ntibagize gutya tumbera Yesu uzirikana urukundo wakunzwe rugutere kugeza usiganwa Imana ibahe umugisha